Bye, mukecuru. Bita ngahe ngiye nkorewe. Ugira ute? Bita ngahe ngiye nkorewe umanuka Dubai. Aha. Ugira ute? Urafite. Bita ngahe ngiye tumanuka Dubai. Mukecuru, kutavuga. Umukecuru ni nyina wa nyoko. Mukecuru, reka turapanga. Ndapanga ki nawe se ki? Pange gahunda tumanukane. Umanukana se unjyane? Gusa ntunaniwe, ukeneye byinshi. Naniwe se uramanukana? Ndi umufuka w'amakara. Think say they wise. Ndi igitoki, ndi poyo. Ariko se nawe. Byahita avana amatiku. Gabanya ibiciro worohe, turamanuka. Reka mbwire ntuze we. Reka mbwire. Yewe. Bite gitanu. Kikize naguhingiye, ntabwo nicyo nagukorera igiti wa mana ujya kure we. Oh, Yesu we. Mukecuru, humura. Umukecuru ni nyoko, by the way. Uroha. Nyo nyo oroha oroha. Twumvikane. Eh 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 eh. Uka kuri wakibwa. Se wanjye. Mu biciro se ndi umushashi w'ihene? Mu biciro nanjye ndi za nkoko za saso, ndi igiki? Uri icyaremwe gishya ariko. Ndi icyaremwe gishya se ku buryo wajya mu biciro nanjye? Jesus is Lord. Ariko ufite imyaka ingahe? Ugize ngo iki? Ntabwo imyaka ni imibare. Rwose ufite imibare. Imibare Ingahe? yaranandenze. Urumva urutwe rwawe rungana n'iryazo cyangwa se? Ikigoryi wewe. Ndebe gutya. Ntundebe gutya, kuzamuka nkagusunika nkakumanuka. Ukagira gute? Ukagira ute? Yewe, nakubiza icyuya. Ugira uteze unterura umpetse wakorera. Je make nkagukubita. Ariko urambaza igihugu. Gukubita inkoni ya Mose. Gakubitwe n'uruva gusenya. Ndagukorera wowe kabisa. Manukane. Urashize none. Manukane.